nkamusaba imbabazi ubanza urutoto rwanjye ari rwo rwatumye anapfa Mike we mayi ahantu ruzambabarire se koko nawe waretse gusenga no gusenga bimeze nk'umusazi rero urakaye se wasisubiye gusenga bigutwaye umva nkubwire ubwo bushinzi bwawe vomerera ibyo uvomerera hanyuma utumuka umva imbere cyambwira umuntu wishe Mike namwica namumukurikiza tereye ihangane wirira Mike wirira terera byose kuko se wabiteye wanga gusenga gusa nyine ntuhangayike Fabrice arahari azakuza kumakurira nanze gusenga se wowe kudasenga ntabwo uriho ubusa badasenga babayeho bangana iki ariko ibintu biratandukanye nge nta murimo w'Imana nigize nkora ariko ihereho umva rekeraho reka kunjomba muko mbabarira suku kujomba ariko bakari umurimo w'Imana uri Imana uri Imana se uri kuyivuganira iki harahiye guteze ubwenge nakubwiye mfashe agende kure kabisa cyako iyo mfashe singende kure urumva ariko se buriya yamenye ko ari njye batwitse wahatwitse se gute Fabrice wahatwitse gute naso iyi nkuru yakwicaje ahangaha ikicaza n'abandi uzi byaragenze Mike baramwishe ninde se wamwishe nyine ubundi yanama wongeraga yari iyi nase Fab ko nakugira inama yuko ushaka ko we azakora gatanya n'umugabo we nize mvuga ngo umwana ujye kumwica bigenderemo naza icyonzi cy'uramwana Valence kandi ikindi uriya ntagaze uko byagenze azaza mubaza atangira ry'indimi natangira kurya indimi atakiruka namara kumwirukana nanjye ngira umugambi wanjye ubugezweho gusa ndabazanye ubwenge rya nimba ari abantu bagwa uriya mugore yaraguye agusha amazuru agusha ingoyi agusha umunwa n'amaboko n'amaguru byose aragendera henenuka neza ahitaba nk'ibishimwe inyungu yanjye Simhamagara. Koko. Sinayi nagushaka wallahi. Wow. Ibintu byanjye bimeze bite se kari? Amagara ngukeneye byatari. Wallahi nabyukiye mu gakorosi. Ari nari maze igihe rwose numva umubyibuho uri kundya. Ambaga nshaka kugenda nkacugusara amavuta nkareba ko yamanuka meze bite se? Okay. Noneho ambaga nagushakaga. Reka mukaye wenda nyiza gasport cyangwa se uhansange umuhano uze nkubwira man mfite ikibazo gikomeye. Kandi ngira ngo urakize. Kiri. Shabyatari. Ingeraho hano ndi hano hafi ahandi twize guhurira.
Narabyushye mu siporo nyine ngo ndebe ko nagabanya umubyibuho, ntabwo nkunda ibintu byo kubyibuha cyane. Sawa, ariko ugere fast nyine uhita ungeraho. Sawa. Okay. Yes. Ako nsigaye numva mfite ubwoba bwinshi mu mutima biterwa n'iki koko. Sibona aya mafaranga Tereza mpa atakinye. Igihe numva gutanakimaza rwose kandi yarayampaga mbere. Matangira yanjye nawe numva byibuze hari icyo nyongereye. Ariko basigaye yama rwose nkumva nta kintu na kimwe bimariye. Siko nsigaye ndyama neza nkabura ibitotsi. Ibyo bintu ntigeze ngira mu buzima bwanjye. Kunzwe mwiruka kwa muganga ukambwira ko mfite ubuzima bwiza udafite ikibazo. Fabrice ni gute nshobora kuryama nkabura ibitotsi? Aho nsigaye ngira noneho nkabona yambwa ngo ni Mike iri kuntera mu nzozi. To njyewe ngiye kubikoreza ibitekerezo undi Karine wageze ubundi cyane yarambwira ngo araje. Arugiye kunkanga Ngiye kugupfuka ku buryo ngutera ubwo. Reka buryo ngeze impande. Meze bite? Ecara hano nanjye Sonye wagiye unyekereza cyekera cya Tereza cyonyine. Gatereza ni uko dushari twa tw'amaguru ze twajyaho. Tugufa kutubamba hasi kutubona twakujoba. Ngarwa rushinge badodesha umwana ariko Tereza aricara ukumva. Akasigaye wiyemera. Tuza tuba turi kumwe bya Tereza ujye bijyana hirya. Ko no gitsina gore nanjye nkabikina. None se Kari ngo ntindi Imana ubwo mundi kwanze kuri fast aho yagenze. Mana ibintu nari ndimo ariko nyine wihangana. Ako ntari ibintu ubwo waje. Ntangiye gukompoza wenda. Se ufite wicaye ko numva turi kumparatura mwa. Nese twe tubuno twawe niyo mpamvu arega. Nase imeze bite? Shaba meze neza. Ni sawa. Natangiye kuzana ijigo. Azi kubyiba. Aje kuzana ijigo. Ariko ninjye wihahira ntago ari nkaho utega amaboko ngo uzarya amafaranga y'abagore. Wowe se yakura si muri amaniga. Akajye tubireke mwana mubwire. Karine rero ikibazo. Kandi ikibazo ngira ndumva byanga bikundura kiriza. Uhorana ibibazo. Ariko rero mbangwe singanya ubwiye cyo mutangira unyisetsweho mwana. Mbona bwarayaze. Utayaga aho wantayo rahayobe. Arahashimye ariko. Nashimye kimwe ibindi. Mbese ujya ngo ibintu byose bizire rimwe. Umva nyine nkubwire ubwo buteshwe bwawe wenda tuburetse sibyo tukora icyatuzanye. Ariko sumenyere. Ntago nakumenyeranye ndabizi kuri mbamba. Nyubaha nk'umuntu waguhaye iki? Pase y'umuhumetso nta bindi byinshi ugomba kunzana. Kereke jya yatire. None se urabona ya kese nyine yabaye. Kese ye kwa Tereza se. Kane cyana nyine nahitanye. Sinzi niba hari igereza ryakozwe sibyo, sinzi niba hari n'ikintu kigeze kibaho gikurikirana sibyo, ariko byanga bikunda siniryama ngo nsinzire. Uragira ikibazo ki ko Tereza yabaye nk'igicucu ntakigira n'Imana yasengaga harubanza yarageze ikarambirwa ikamwihorera. Urareba uri afite iperereza ryo kwiruka ryo gukurikirana umurambo w'umwana we. Rega Tereza wenda nta kibazo. Tereza ashobora no kubibona wenda agapfusha kuko nkunda nanjye mukunda akabirenza amaso ntacyo ubwo azi yuko ari we wamwishe sibyo, ariko mva mubwire iperereza waricika babarumbwire ibyo bisimbuka ko ndumva ibyo ngibyo nta n'ikibazo kihari kuri ahubwo diro nshaka kuguha sibyo, mfashe kandi nk'iniga yanjye sibyo, ndashaka kuzangira kwa Tereza ukagenda ukamuvomamo amagambo ajyanye n'iki bijyanye n'iyo diro nyine iriya mwana wapfuye urumva. Noneho wamara akamanza akakubwira niba hari iperereza riri gukora akanakubwira n'abantu babiri inyuma sibyo, ukaza ukambwira Shafabu wagiye izindi misiyo nukajya misiyo zirimo abapfu urajya imizima izazi nyirukanka aho njye niraryama nibwo kwisinzirira. Uzi ko nanjye sigaye ndyama neza nkarota Mike Imana. Nese Tereza yo muvuganya kubwira ngo Tereza se kiretse nivuye murabona iyo tuvuye ni sheri shushu bote bebe kabaju kijumba avoka. Nakubwira iki mbwira ibyo mbwira nigende. Urumva noneho ni gutyo nyine niyo diri meze ako umuntu utanyitayeho bwite. Ariko rero Fabrice mbanze nkubwire mu nama nakugiriye ntabwo nigize nkugira inama yo kujya kumena amaraso. Nakubwiye ko ugomba gushaka ikintu kigutanya na Tereza, ntabwo nigize nkubwira ngo ujye kwica umuntu wishyireho
urubanza rwo kumena amaraso y'umwana w'abandi. Wambwiye ko ngomba gushaka ikintu kintanya gishaka divorce yahari nicyo nabonye rero. Nase umwana niwe ari gutuma Tereza atandukana na rwa rugabo rwe ngo ni Valence. Indi ntanga yari komeye se washaka ni iki hagati y'abari abagenga utabateranyije ngo bahondanye ibito. Ngiye kira numva ibyo ngibyo numva nta n'ikintu nanagufasha. Ako ibyo nkubwiye se basi ibyo urabyemera. Nzagerageza ko nakizera. Byari Nesura ntegeka rwo ari akazi nta mafaranga wampaye n'ubufasha wansabye. Njewe nzabitekerezaho cyangwa se ninumva binandimo nzabikora ntago ari itegeko. Nanjye ntabwo nategeka ndagusaba. Nukagusaba kumwumva ngo bamfunza bakwishima. Wakwishima bagasigaramo wenyine. Reka manze nkubwire ku mafaranga urya cya Tereza. Wari wamaho n'ibihumbi. Ntabwo sara kugura ibyeri ntihagije. Ubusaga siporo kamwangoye niko wavuga ngo waranguriye. Ese waragatora. Sawa nyine. Waragatora. Oya nari. Ariko nashaka ibintu byanyu mu bikorera. Ubundi icyo nagombaga n'isyo konyine umenyera aho idiri yabigeze. Wansabye warashimye sigaye nkugeraho ntabwo kibuka yuko ndi Karine w'iniga wawe wahozeho ndicara ngo ubuno bwanjye ni nk'ubushinge bwabakokojeho iki ujye usanga Tereza ibibazo byose ufite aba ari byo muvugana kandi uranambabaje fakureka ngenda. Ariko ntubabare. Abazwe n'iminsi. Nyiramakanga se none ndayikizwa n'ikibazo. Imyenda ndayimesanya irangizira ni myinshi pe narangiza kusuma ikari kuko nsigaye numva ndirimbo nyinshi ariko uwanyereka uwamwishe shana nanjye ntabwo yanyera pe nanjye namwishe nubwo Mike twahoraga dushwana ariko yari umwana mwiza ntabwo yigiraga isongi ngo yange gukora ibintu byose ubu ngubu aba ari kumfasha kumesa nubwo twahoraga dushwana ariko yari umwana mwiza ari musaza wanjye ntarebe
nguru koko yewe ukuntu mama yifata wagira ngo ntiyarizwe ako si ubundi umuntu yakwanga gusenga byamutera guta indangagaciro za kimuntu sharade bavuga ngo akabaye icwende ni koga sha menya na mama nawe amaze kuba icwende ni ukuri ubundi se kiriya kigabo cyanjye hari ubwo kiburusha ubwiza Fabrice ni umusore mwiza uri kuri taye umugabo utajya ukora siporo Fabrice ni umusore mwiza w'umujene uri kuri taye shoza ukuntu akora siporo ubushize naramubonye nubwo atamboye mbona arimo arakora siporo mwana ukiri mutoya naho uriya afite uruda rwarabyimbye wagira ngo rubyimbiyemo za marijozi nk'igihumbi ntazi gukora siporo ntazi kugira gute aragenda ukagira ngo arimo guhohomera asikiwe ariko ubundi ko njya mbona abandi bakora ibyaha kandi bakabiryoheramo ntibagire ikibazo njyewe ikintu ndi kubura ni iki ikintu ndi kubona abantu basambana abagore bagasambana n'abandi bagabo bagasambana n'abandi bagore b'abandi ariko nkabona nta kibazo bafite njyewe ndimo ndazira icyubu ariko numvise uriya mukobwa wanjye ariko narumiwe koko uzi ko ntarinzi ko umwana wanjye ashobora kugera muri rwa rwego rwo kunsuzugura uzi ko nagiye kumva nkumva arimo aravuga ngo ariko mama ngo yabaye icwende koko ubu ngeze aho nitwa icwende kiwe ntabwo nicuza ibyo nakoze uretse ahubwo ndahashe nzabera icwende bityo message ya Fab ariko Fab uruwambere koko mbega karirimbo sinzi ko ndi bukibuke ngiye kukaririmbira Fab nanjye mwishyure mbega ka message keza nyoherereje nanjye ngiye kukamuririmbira hanyuma nkamwoherereze muri telefone karirimbo nakunze nimbara ko umuhanzi witwa nde ganza ariko se ntago ndi bukurikiranye ibitero neza nanze nkamwoherereze hari umuntu muhuza akaguha urukundo akaguha umwanya akagutega amatwi hari umuhuza akakubera imfura wajya gusaza akagusubiza ibisore Yesu wambwira ukuntu namara kukumva ari bubyakire shareka mpameze
bari bunsubize ndaje ndebe uba ntigire gucatinga na Fabu wanjye kurusha abahanzi bararirimba aratanga wajya gusaza akagusubiza ibusore sigaye ndeba ukuntu uruhu rwanjye rwabaye hareba furesheri isigaye ifite mu maso hareba ukuntu umutima wanjye utakigira stress kubera Fabu harya ngo kugwa kereka iyo nza kugwa ku gahinda kadashoboye ariko Fabu hirya nawe mbese naniye kumurira Fabu nta nubwo duherukana na Fabu ntaheruka kunsura nibura ngo aze twiganirire ariko cyese kiriya kigabo cyanjye noneho kidufashe cyahita kivunira mu mavi ariko se koko ibintu nzabibamo kugeza ryari uru rupapuro rwanditswe nanditse ariko nanjye naragowe koko kanze musome ndebe ngo burya bapfapfa burya umupfapfa nta shuti nzima agira inshuti ahorana nizimugira inama zimuta muri rwa rwobo nizimugira inama zimuta muri rwa rwobo kandi umupfapfa ntakunda ibikorwa by'indashyikirwa ijambo ry'ubwenge rimuba kure iteka ahora akikijwe n'imirambo yabo yicishije ubupfapfa bwe iki ntabwo bishoboka ubusura urwandiko ninde warwanditse reka ndangize numva aya magambo ko akomeye urupapuro ninde warwanditse dore ikibazo cyo kwibaza mu mutima inshuti yawe nyakuri ni iyihe byose bizakugwa mu mutima amakuba n'impagarara bizacumbika imbere yawe byose bizakugwa imbere amakuba n'impagarara n'imibabaro n'agahinda nukomeza gukora ibyangwa n'Uwiteka ariko uru rwandiko rwaturutse ruhuriye hehe n'amagambo Karine yambwiye ejo bundi so ninde uri kuzana ubwangati bw'aya masaha ni karibu